Hari igihe umuntu areba ibiri kuba ku isi, umutima ugakuka ndetse akagira ubwoba bwinshi, umutima ugatangira guhinda umushyitsi. Buri munsi amakuru mashya yakira, intambara, indwara, abantu benshi barihebye, urukundo ruri kugenda rushira. No mu Rwanda hari ibintu byinshi biri gutuma abantu benshi batangira kwibaza. Abantu bamwe bati, ese ibi byose bisobanuye iki? Abandi bati, ese imperuka yaba yegereje? Kuko abantu benshi bari kubona ibintu bitandukanye, kuko abantu bari kubona ibintu bikomeye, kuko ibintu biri kuba uyu munsi si ibintu abantu benshi bari barigeze kubonaho kera na mbere hose. Ariko igitangaje muri ibyo, igitangaje cyane abantu batari kwitaho, ni uko Bibiliya yera yari yarabivuzeho bino bintu kera. Yavuze ko hazaza igihe isi yose izuzura ubwoba, imitima y'abantu igakuka, imitima y'abantu igacika intege, kandi benshi bazibagirwa Imana. Uwo munsi benshi bazaba bikunda cyane, bakunda amafaranga, bakunda ibintu bibanezeza. Uyu munsi rero ushobora kuba uri kureba iyi video ufite ubwoba bw'ejo hazaza, ariko ndagira ngo nkubwire, ndakwinginze reba iyi video kugeza ku musozo, uraza kumva ubutumwa bwiza Imana yashakaga kukubwira kuva kera. Yesu yavuze uko isi izamera mbere y'imperuka. Muri Matayo ibice 24 umurongo wa 3 kugeza kuri 7, Yesu aravuga ngo iki? Yesu yaravuze ngo, muzumva intambara n'impuha z'intambara, igihugu kizatera ikindi gihugu. Iyo urebye isi y'uyu munsi, aya magambo ateye ubwoba. Buri munsi abantu barapfa, abana bararara barira, hari igihugu kirwana n'ikindi, hari abantu benshi bahunga ibyabo bakagenda, bakabita bakagenda, isi isa n'iyabuze amahoro. Ariko Yesu yavuze ko ibyo byose bizaba mbere yo kugaruka kwe. Avuga ko abantu bazaba bikunda, bakunda imiya, bakunda ibibanezeza. Urumva ibi atari byo gusenga mwene data? Do you believe in Jesus? Do you believe in the Holy Bible? What your mind? Tell me. Kandi muri Luka Yesu aravuga ngo iki? Yesu yaravuze ngo hazabaho ibishitsi bikomeye by'isi, inzara n'indwara z'ibyorezo. Ese ibyo si byo turimo mwene data? Hari indwara zizatungurana, hari indwara zitunguranye, hari ibiza byica abantu benshi, hari ubwoba bwinjiye mu mitima y'abantu benshi. Abantu benshi bararyama bafite guhangayika, abandi bakabyuka bafite ubwoba, kandi ibintu birushaho gukomera uko iminsi igenda ishira. Mwene data, ibihe tugezemo n'ibyo gusenga. Uko iminsi igenda ishira niko ibintu birushaho gukomera, aho kugira ngo bidohoke birushaho gukomera. Do you believe in Jesus? You must believe in Jesus. Abantu benshi bagiye kure y'Imana. Ikintu kiri kubabaza cyane Imana ni uko abantu benshi bari kuva iruhande rwayo, kandi Imana ihora idushaka hafi yayo. Imana irakuguyaguya kugira ngo ugume hafi yayo, ariko ikiri kwibabaza cyane ni uko utari kuyumvira, uri kujya kure yayo. Kandi mu by'ukuri nta nyungu ibifitemo usibye kugushaka gusa ngo ikugirire neza. Timoteyo wa 2 ibice 3 umurongo wa 1 kugeza kuri 5 haravuga ngo, mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, abantu benshi bazaba bikunda cyane, bakunda amafaranga aho gukunda Imana. Uyu munsi abantu benshi bafite umwanya wa telefone, ariko ntibafite umwanya wo gusoma Bibiliya yera, ntibafite umwanya wo gusenga. Abantu benshi bafite umwanya wa TikTok kurusha umwanya wo gusoma Bibiliya yera. Isi iri kugenda ihinduka buhoro buhoro, kandi abantu benshi ntibari kubibona. Abantu benshi ntibabibona. Oh haleluya. Abantu benshi ntibabibona. Hari abasigaye bavuga ko Imana itakiri ngombwa, kandi hari abasigaye batinya kuvuga Yesu.
no mu Rwanda hari abantu benshi bumva ukwizera kwabo kugeragezwa. Hari abasigaye bafite imitima ikonje, hari abasigaye basenga kubera inyungu zabo gusa. Ariko Bibiliya yari yarabivuze muri Timoteyo wa mbere ibice 4 umurongo wa mbere haravuga ngo iki? Timoteyo wa mbere ibice 4 umurongo wa mbere haravuga ngo mu bihe bya nyuma bamwe bazateshuka mu byo kwizera. Mu bihe bya nyuma ari byo bihe by'imperuka, abantu benshi bazateshuka mu byo kwizera, bakunda ibibanezeza gusa, bibagirwa Imana, arizo za TikTok, ariyo ya telefone twavugaga haruguru. Abantu benshi ibyo nibyo bahaye umwanya, bakibagirwa guhereza umwanya Imana, kandi ibyo byose nibyo bituma bajya kure y'Imana. Mwene data dukwiye gusenga, mwene data dukwiye gusenga. Urukundo rwarakonje mu bakristo, urukundo rwarakonje mu bavugabutumwa, urukundo rwarakonje mu ngeri zose, urukundo rwarakonje. Yesu kandi yongeye kuvuga ikintu kibabaje cyane. Yesu yavuze ikindi kintu kibabaje cyane muri Matayo 24 ibice 24 umurongo wa 12. Yaravuze ngo inkozi z'ibibi niziyongera, urukundo rw'abantu benshi ruzakonja. Uyu munsi abantu benshi ntibakigira impuhwe, imiryango irasenyuka umunsi ku munsi, inshuti ziragambanirana, abantu baricana kubera amafaranga. Hari abantu benshi baseka hanze ariko mo imbere bafite amarira. Hari urubyiruko rwinshi ruri kwiheba bucece. Hari imitima myinshi y'abantu ibuze amahoro. Hari imitima myinshi y'abantu iri kwiheba, iri kubabara. Kandi uko isi igenda irushaho kugenda itera imbere, uko isi iri kugenda irushaho guhinduka, niko abantu bari kurushaho kugenda bajya kure y'Imana. Niko abantu bari kugenda barushaho kuba kure y'Imana, baba kure y'Imana. Do you believe in Jesus? Imana iracyahamagara abantu. Imana iracyahamagara abantu. Nyuma y'ibyo wakoze byose, nyuma y'ibyaha byose wayikoreye, nyuma y'ibyo wacumuyeho byose ku Mana, ntabwo ibyitayeho, ntabwo ibishizeho umutima, ahubwo iracyagushaka. Iragushakashaka aho wazimiriye kugira ngo ikugarure. Nubwo ibi byose byabaye, Imana ntiyigeze ireka abantu bayo. Muri Petero wa 2 ibice 3 umurongo wa 9 aravuga ngo Imana nishaka ko hazagira uboroga, ahubwo irashaka ko bose bihana. Imana nishaka ko hazagira uboroga kuri wa munsi isi izaba irangiye, ubwo izaca ikavuga ati abanjye naba, abandi bakajya mu muriro utazima. Imana ntabwo ikwifuriza kuzajya mu muriro utazima. Imana ntabwo ikwifuriza kuzajya kurimbuka. Irashaka ko wihana ugahindukira, ubundi ugakurikira inzira nziza izakugeza mu bugingo buhoraho. Iyi niyo mpamvu ubutumwa bw'Imana bukomeje gukwirakwira hose, kuri YouTube, kuri telefone, kuri radiyo n'ahandi hose hatandukanye. Hose abantu bakomeje kukubwira ngo hindukira, garukira Imana, kuko igihe kizagera, igihe imbabazi z'Imana zizashira. Yesu yavuze ngo iki? Yesu yaravuze mu Byahishuwe 22:12 ati dore ndaza vuba. Dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Ninjye Alufa, itangiriro n'iherezo. Ndi Alufa na Omega, itangiriro n'iherezo. Niwe wabitangije, niwe watangiye aturwanirira rwa rugamba rwose, muraruzi, akarurangiza. Rero ni nawe uzaza kurusoza finali, akatumurikira Imana. Nyuma yo kubona ibiri kubera ku isi, intambara, indwara zitandukanye z'ibyorezo, ubwoba, gukonja k'urukundo, urukundo rwarakonje, rwarakendereye mu bantu, n'abantu benshi bari kuva ku Mana. Abantu benshi batangiye kwibaza bati ese imperuka iri hafi?
ariko ikibabaje gikomeye cyane si ukumenya igihe imperuka izazira, ahubwo ikibazo gikomeye ni ukumenya ati ese nditeguye? Ikibazo gikomeye ni iki? Ese wowe uriteguye guhura n'Imana? Kuko umunsi umwe ibi bintu byose ku isi bizashira, amafaranga azashira, icyubahiro kizashira, ubwiza bw'isi bwose buzashira, ariko ubugingo buzahoraho. Niba uyu munsi wumva umutima wawe ukozweho, ntutekereze ejo, garukira Imana uyu munsi, senga hakiri kare, komeza kwizera, kuko Yesu yaravuze ati dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Yesu araza vuba azanye ingororano kugira ngo agororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Yesu niwe watangije urugamba, murabizi. Yikorera umusaraba, avukira ahantu hakomeye nk'hariya, avukira ahantu bikomeye kuri twebwe kuhavukira, ariko arabikora. Yambara umubiri, arakubitwa, arabambwa, arapfa, arazuka ku bwanjye nawe. Rero urugamba niwe warutangije, yadusigiye mishoni, araje vuba aduhembe. Arakubwira ati hindukira, kugira ngo nawe azaza gusanga mu ntama ze. Niba iyi video igukoze ku mutima, andika hasi uti Mana mbabarira kandi undinde mu bihe bya nyuma, kandi usangize abandi iyi video, usangize abandi ubutumwa bwiza, kugira ngo benshi bakanguke mbere y'uko igihe kirangira.